miliyoni basanze ako kazina kababereye bakaba bagiye ngo guhitisha ubutumwa. Uwa mbere araje aravuga ngo umuntu urwana ashobora kudatsinda urugamba ngo ariko utarwana we ngo aba yarangije gutsindwa. Ubwo ni ubutumwa bwa mbere. Haje ubutumwa bwa kabiri bivuga ko ngo iyo urengagije umuntu umwe uba wishe benshi. Hano rero hari umupolisi urimo kugenda wambura ibyo berekana bigaragaza yuko abyo baje kuvuga nta burenganzira bafite bwo kubivuga. Uyu rero nawe aravuga ngo njyewe ndabona njye nifata nk'umusirikare ariko nkaba ndi umusirikare w'amahoro. Nanone ariko umupolisi uri hano ntabwo aboroheye kuko adashaka ko ibyo bintu abantu babimenya. Arabirukanye si vous a permis. Je me considère comme soldat. C'est moi le soldat. C'est moi avec mon fils. Et c'est moi qui ai libéré le Rwanda. Et toi, tu viens avec un message. Liberté d'expression. C'est quoi cette expression? Haje n'undi niba ari umufasha umusirikare niba ari umukada niba ari kadogo ntabwo mbizi ariko ntabwo bashaka ko rubanda imenya ubutumwa bazanye. Uyu aravuga ngo yamenye ko ngo bidahagije kuvuga ko nta burenganzira ariko niyo mwambuza ngomba gutanga ubuzima bwanjye kugira ngo ibyo nzabigereho. Ariko abapolisi bari hano ntabwo baboroheye ntibashaka ko hagira n'umuza noneho bamwe barimo kwihisha babishyira inyuma kugira ngo wenda umuntu uri butambuke abe yabisoma niba ari busange batabitwaye. Haje rero undi mubyeyi ufite ubutumwa bundi bwavuzwe na Nelson Mandela uvuga yuko ngo yamenye yuko ubutwari atari ukubura ubwoba ahubwo ko ubutwari ari ugushobora gutsinda ubwoba ngo bikaba byaravuzwe na Nelson Mandela. Ariko umupolisi hano ntabwo abemereye ngo imbunda ye iramuhagije yonyine. Haje ubundi butumwa aravuga yuko ubutabera ari ikintu abantu bavuga gusa ariko ko bukenewe buri gihe cyose guherejwe. Nawe baramwirukanye ariko we yabyanze ariko ageze aho arembera kuko imbere y'imbunda nta kundi yabigenza. Haje ubundi butumwa bwavuzwe na Albert Einstein avuga ko isi itazicwa n'abakora ibibi ahubwo izicwa n'ababona ibibi ntibagire icyo bakora. Nawe ariko we wagira ngo haruswa yatanze baramuritse aratambuka ariko ntabwo nawe batumye agera kure. Haje undi nawe ufite ubutumwa uvuga ko ngo ngo
we bahise bamwambura tutaramenya n'ibyanditseho ariko rero kubera ko itangazamakuru ryateye turimo kubibona kuri za WhatsApp aho yanditse ko ngo amahoro ntabwo ari uko hatari intambara ahubwo amahoro akaba ari ugushaka icyiza no kugira ubutabera nawe ariko barabimwambuye ariko rero abarwana n'abaturage menya batazabashobora kuko nubwo babambura ibyo banditse ku mpapuro hari za internet hari WhatsApp hari za Facebook abantu barimo kubisoma nk'ibyo byanditswe byavuzwe na Martin Luther King ntago bamwemereye umupolisi ahagaze imbere kugira ngo hatagira ubisoma ariko we wagira ngo nta jambo afite cyane nubwo mbona shebuja arimo kumureba nabi ariko ageze hari abimwambura aho Luther King yavugaga ngo ntabwo tuzibuka ntabwo tuzibuka bahise babijyana ntabwo twabisomye hakaba hari undi jero werekana ijambo rya papa Yohani Pawulo wavuze ngo ntimugire ubwoba umenya abapolisi bataramubona abapolisi ntibaramubona abaturage barimo kureba ubwo umusirikare mukuru aravuze ngo we nta n'umwe umutera ubwoba avuga ko ufite intwaro ntagomba kugira ubwoba yanze ko bamuhagarika yakomeje ariko barakimwambuye bakijugunye hasi baramwirukankanye ibyo bakeneye rero ntabwo turasobanukirwa cyane ibyo ari byo ariko biragaragaza ubutegetsi bugengwa n'imbunda ko ntawe ufite ijambo baba badamu bose baba abandi bose baba bafite ubutumwa wagezaga ku bantu bakaba babubambuye ubu babafashe bababwiye ko baba bagiye mu buroko babafunze niho bakimara kubafata ntibarabogosha buriya wenda bizaba ejo cyangwa ejo bundi ariko babambitse umwambaro w'imfungwa nguko byabagendekeye rero bose bakatiwe kujya mu buroko bamwe baravuga batese ko bacyambaye imyenda neza niho bakibafata n'ingabire bakimara kumufata niko yari yambaye ntabwo yari yambaye ngo nk'umujura cyangwa se bandi nawe yari yambaye aberewe n'aba rero babafashe bambaye baberewe nabo ngabo barabafashe iki gihugu rero barimo kuvuga kibamo ibi ngibi twabajije mu kanya uyoboye uru rugaga atubwira ko mu gihugu cy'u Rwanda bihari akaba bagaragaza rero uko ingabire yafashwe nuko biteye agahinda kubona umubyeyi wari ufite abana ndetse harimo umuto wari ufite imyaka 9 icyo gihe akaba ubu ngubu ngo arimo kuborera uburoko
hari igihugu bibamo mu bindi bihugu birahaba me mu gihugu cyahari iwacu cyangwa se kiwacu ubanza bitabaho iyo utanze message yubaka ubanza hari haraho bitera ubwoba gusa nkuko umuhoze yabitubwiye avuga ati nimugira ubwoba mushira ubwoba natwe ntabwo dufite ubwoba murakoze ari hano rero barimo kumva iyo ndirimbo irimo gusaba ko abantu bashyira intwaro hasi ko ari abantu byagiye bijyanywe n'ubugira nabi bijyanywe n'izo intwaro nk'uko twabibonaga mu kanya ibyo bigomba gushyirwa hasi murabona rero ko bagize ibikumwe byabo nk'uko ingabire yabigize nubwo ari mu buroko ababwira ati ntimugire ubwoba nimukomere murabona ibikumwe byabo buri wese bibiri bizamuye avuga ati ukuri kuratsinda ndabonamo rero muri babadamu harimo na wa wundi wahoze ari kadogo ari umusirikare ariko we wabonaga arimo kutareba nabi cyane abagiye bazana mesaje abagiye bazana ubutumwa buriya ndamubona nawe bagomba kuba bamuhoye buriya yuko atakubise nuko yagombaga kubikora kandi yari afite imbunda wenda nawe arimo gushaka kwigomeka kuri ubwo butegetsi nk'uko n'ubundi ngo ubutegetsi bubi bugenda bubura abantu pour que ce costume ne soit plus porté. Et la raison.